Kubabarira. Nta muntu ku isi utababara. Birashoboka ko babazwa no kwamburwa, kubeshyerwa, gukorerwa ibintu bibi n'ibindi nk'ibyo. Gusa kugahinda n'umubabaro uterwa n'ibyo wakorewe se bazabana nako kuzageza ryari? Abantu benshi batekereza ko iyo ubabariye umuntu bamugire neza, gusa ntibibuke ko nawe ubwawe uba wigire neza, kuko uba wivuye bimwe mu bikomere uba waratewe. Uyu munsi turi buze kurebera hamwe bimwe mu byo abantu baba ubusobanuro bwo kubabarira. Kubabarira si ukwibagirwa. Hari igihe abantu bavuga ko iyo ubabariye umuntu utongera kwibuka ibyo yagukoreye, kuko bitabwa mu cyobo cyitwa kwibagirwa. Nicyo koko hari amakosa yoroheje umuntu agukorera ntubitindeho ukaba wanabyibagirwa, ariko hari n'ibindi utapfa kwibagirwa. Sinzi niba ushobora kwibagirwa umuntu wakwiciye cyangwa wagufashe ku ngufu. Sinzi niba bishoboka. Kubabarira rero si ukwibagirwa, ahubwo bisa nkaho igihe umuntu arwaye igisebe hanyuma kikaza gukira neza agasigarana inkovu. Iyo urebye inkovu ushobora kwibuka icyayiguteye, ariko ntawe ubabara uba ucyumva. Umuntu wababariye nubwo ashobora kwibuka ibyamubayeho ndetse akaba yanabitangaho ubuhamya, ariko nta rwango cyangwa inzika aba agifite wamukoreye nabi. Kubabarira si ukwihunza ikibazo. Hari igihe usanga umuntu avuga ngo ntacyo nzamutwara, ariko azibane nanjye nzibane. Hari igihe abantu baba basengana, baturanye, bakorana mu kazi, ariko ntawe ushobora kugera mu rugo rw'undi. Niyo bahuriye mu nzira ntawe ushobora gusuhuza undi. Akenshi umuntu akabuzwa nabi nuko atinya amategeko ya leta. Icyo gihe haba hagomba kuvamo umwe agakora iyo bwabaga kugira ngo asenye urukuta rw'inzangano, nubwo undi yaba atabishaka. Kubabarira si igikorwa cy'umunwa gusa, ahubwo gitangira mu mutima, kuko hari igihe abantu bavuga imbabazi ku munwa, ariko mu mitima yabo huzuyemo urwango gusa. Kubabarira ni igikorwa kigira itangiriro, ariko ntikigire iherezo. Kubabarira ntibisobanura buri gihe kuvutswa uburenganzira bwawe. Tuvuge ko hari umuntu waguguje imitungo, mu by'ukuri yaraguhemukiye pe. Kumubabarira ntabwo bikuraho ko ushobora kwiyambaza inzego zibifitiye ububasha ngo zikurenganure. Ibi bishatse kuvuga ko nanone kubabarira bidakuraho buri gihe kuba uwakoze icyaha ashobora gukurikiranwa mu nkiko bitewe n'uburemere bw'icyaha yakoze. Kubabarira ni ikinyuranyo cyo kwihorera, kugira inzika, urwangano n'ibindi nk'ibyo. Wakunze ibyo tukugezaho kandi turakwibutsa ko ukanda subscribe kugira ngo ibyo tuzajya dutegura kukugezaho bizajya bikugereraho igihe. Ukibuka no kubisangiza inshuti zawe niba wumva koko byazigira akamaro.